mivuriro Ever Life nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankuraho riraka nabahanga pe nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro Ever Life ndarigana baramfasha icyo kibazo kirakemuka nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu n'umuziba nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye kuba mwagana ivuriro Ever Life bakabafasha murakoze cyane hanyuma akro ndihuta amakuru namenye ndetse nshobora kuba yenda ngiye ntaza yukuri nuko mu minsi yashize mu rugo mwagize ibyago mu rugo nivuga mu rugo ubwo ni wowe n'umufasha wawe yego byarabaye twagize ibyago wowe satani nago yishimira ibyiza ariko abaga baraza kwiyangana hari umuyaga mwinshi ndabona ariko hari ari umugwaneza Claudine wavutse muri uyu mwaka n'umudamu wanje yego ni kicukiro yego ni kibagabaga nimba ntibeshye ndabona kabisa hariho nese umbwira ute ngo ndateka imitwe ngo ndamonya ngo yakuye iminda kandi bigaragara mbona ko ari yego ndabona bigaragara ko hanyuma rino ndi wanditse ngo nubundi ntiwari kuba uri umutinganyi ngo utere inda ubyare ujya gukora ubutinganyi mu gisimenti ngiye na ndemse mbikora ntabwo nabihisha shaka imana ariko nzi neza ko niba mwari batandatu barindwi hasigaye nk'umuntu umwe cyangwa se babiri abandi bose byanze n'ubundi still babantu bakiri babandi kugeza n'uyu munsi amakuru nge mfite kandi navuga ngo ngena nabi bivuze mu kigano cy'ubushi aho utagira kugeza haleluya wowe nkurikiye usenga by'ukuri humura ayo bakuvuga yose ibyo bamucamo byose imana izakurwanirira sandiri n'ukwisi nkubeshya nyongwa nukuri nubwo wazi kwansura nago bimenyetse nyo byishira ko Yesu yangiriye neza ha mu baturanyi habaho sinese nsimba sinfita homba fita baturanyi wabona abakwereka fita aho ntuye fita aho aho nsengera na kwetse kimeze cyo kundi mu Kristo bakimpaye oya atavuga oya impamvu muvuze beretse gato kuro none ni umuntu mwabanaga umunsi ku wundi so no kuba muvuze ariko wiyemeza ko n'uyu munsi bwa batinganye mu kibukoro ubona bitewe none se twagiye gusaba turi kwenge nawe yarambuye turi kumwe iko shize hakabazo bwa wabonaga ari ubusebanya nukuri ese yige akira yige we duherukana ryari rye nawe ngira duherukana ryari aka makuru simbanya shite uyo amakuru wabwiwe se nandi ngira nawe duherukana ryari nagiye muvugisha oya subiza ikibazo nkubajije ngira nawe duherukana ryari hashize igihe hashize igihe none saho uya turajya ngenza aho nza hubangiye uza homba niba se hashize igihe uzi ko mbiremera none se yige ahubwo igihe cyo nagutangariza ngize imanza nakubonye ngiye kuri telefone nta ushaka kunyitaba wenda uyu mukupa uya uyu mukupa reka ikiganiro se cyi cyanze yanga kuri telefone cyi cyanze ndakihorera hari amakuru nashaka kumwibariza ndakihorera rero giye kwise wihutira kumukupa ndakihorera rero giye kiganiro none se ko bikubabaje ivyo kimbabaje giye we ego nabanze mubaze ikintu kimwe arakumva uriya mutipe bagendana arakijijwe nakubwiye shaka icyo nshaka gutwika mfite channel yanjye YouTube nakaro njya gukora uburaya cyangwa kuvuga ibyo byose nawe muhamagare rwose nawe hari ibibazo bibiri nshaka kumwibariza ni icyo nyine ndi kuvuga ngo so ninde wagiye kubivuga ko ni na abantu nyine kuvana ngiye ba mama Jamila ngiye nakwiviri butare gene inatandukana nawe ndabizi se ibintu bavuga baba babihagazeho cyangwa ni ibihuha naba bashaka gushyushya inkuru oya ngo njya ngo njya yenda nkasiga urugo nkajya gukora uburaya ubutinganye nkagaruka mu rugo ngo si nkamara nk'ikimwe ntaraza mu rugo ashaka gusenyera urugo bakabwira umudamu wanjye si hano honyine n'abana bavuga ku kiganiro akabwira n'umudamu wanjye kuri telefone njye mbyumva mari bakamutelefona yes umugore w'umugabo wawe yasubiye muri ibi byinshi cyane rwose ariko akatiwe turi kumwe ndi mu rugo bakamubwira amagambo haramubwira ngo mfite umugore mwiza reka tubahe ikaze muri gahunda za Swatase tunabagezeho ibyiza bya Swatase ese ubundi Swatase ni iki Swatase ni company ikorera hano mu Rwanda iguha serivisi zitandukanye zijyanye n'ibintu bya transport nivuga transport ndabavuga imodoka rukodesha rukwigura ndetse n'ibindi
bize ngiye kubabwira muri kano kanya ya Swatase nijyanye no kukugurira imodoka maze tukayiha akazi bitewe n'ubushobozi ufite n'amafaranga ufite urayaduha nko muri Swatase tukagurira imodoka ijyanye n'ubushobozi bwawe maze tukayiha akazi tukajya tuguha amafaranga imodoka yakodeshejwe cyangwa se yakoreye tukaguha amafaranga bitewe n'amasezerano twagiranye dukorera mu mujyi wa Kigali ariko by'umwihariko wahamagara iyo nimero aho hasi tukakurangira tukanaguha ibindi bisobanuro icyiza cya Swatase nuko dushobora kugukodesha imodoka yemwe ba diaspora abanyarwanda muri hanze ukenera kuza mu Rwanda muri gahunda zanyu zo gusura imiryango n'ibindi ushobora gukenera imodoka ugakora booking utari waza mu Rwanda hamagara iyo nimero iri no kuri WhatsApp tubashe kugufasha Swatase tuguha serivisi nziza kandi inoze ukabona imodoka wifuza ukeneye muri gahunda zawe zose igihe imodoka yawe igize ikibazo wayikodesheje muri Swatase cyangwa wayifashe muri Swatase tuguhindurira indi kandi tukanekora serivisi zose wifuza ikaze muri Swatase Gasaro TV Bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze aho merereye mu mpande zose z'isi ndabasuje cyane abari mu Rwanda East Africa n'abari muri diaspora ndabakunda cyane nko rame mutwereka urukundo umunsi kuwundi uyu munsi turi kumwe na Cyiza Claude afite byinshi tujye kuganira hari benshi nabonye muri comment ndetse na inbox yange uzatumire Claude ndetse uyu munsi nshimye Imana ko yageze hano tuguhaye ikaze Claude murakoze cyane ndabanje kubasuhuza Yesu nashimwe ahimbazwe umeze gute turashimye Imana urakomeye nta kibazo rwose ndabona kabisa wambaye neza wanigirije byose ni ukubera Imana ni ukubera Imana yego amakuru y'iminsi makuru ni meza reka dusenge dukore ikiganiro yego nta kibazo data mwiza turagushimye turaguhimbaje tugushimye neza y'urukundo tugushimye kwa turinze tukaturi bazima izina ryawe ni ntabwo icyubahiro data nyiringabo rero tuje hano gukora umurimo wawe kuvuga imbaraga n'ibitangaza agiye ukora turavuga ineza yawe tuvuga amashimwe nushimwe kandi nyagora ku ngoma tukagira ngo imbaraga zawe zimanuke zitugote abari ngiye uvuga ahubwo abari wowe ndakubera mikoro ubundi wivugire data nyiringa bagira ngo abazindika ikiganiro bazimbaraga zawe bumve gukiranuka kwawe bumve urukundo ugira abantu nuko umwe imbaraga zawe kuhambaye ko ntantu takura umuntu uri kumwe muri pubere ukamuhindura ukamukarabya ukamusiga ukanamwambika nushimwe rero ngwino tubere umuyobozi ngwino tubere umujyanama twirukanye n'imyuka mbi mu izina rya Yesu turumirukanye kugira ngo ntaturogoye mu kiganiro ahubwo imbaraga zawe zigaragare ntayemo gusebanya ntayemo bidafite umumaro ahubwo ikiganiro kizabe kizima kandi kizagira abantu umumaro urakoze rero turakurahiza natwe ngizina gitwitse tubise twizeye amen amen urakoze cyane kuturageza imana mbere yo gutangira ikiganiro hanyuma cro ndihuta amakuru namenye ndetse nshobora kuba wenda ngiye ntaza yukuri nuko mu minsi yashize mu rugo mwageze ibyago mu rugo ni mvuga mu rugo ubwo ni wowe n'umufasha wawe yego byarabaye twagize ibyago wowe satani ntabwo yishimira ibyiza ariko imana irahari ho turwanirira umudamu wanjye byaje kuba nk'uko yatwite shima ni imana ko ubwo abantu bavuga ntabwo nzongera kubyara sinzatera inda ariko ntabwo amagambo y'abantu akuraho amagambo y'imana ndashimye imana rero ko byagenze neza ko umudamu wanjye atwise ariko indikaza kuvamo so rero n'ukuri Imana irahambaye nubwo abantu babwiye abantu ngo nagize ibyago bakumva ngo babandi no guteka imitwe ngo ntago ari byo akuntu sinteye ku magambo y'abantu kubera ko icyo ndeba njyewe n'Imana yonyine nshimye n'abantu bagiye bafasha kumba hafi Pastor Ansira mama w'amahanga Ansira n'abandi ntarundura amazina yabo bambaye hafi kunsengera by'ubufatika rero ni ukuri njyewe ndashimira Imana Imana yangiriye neza afite inshuti z'umumaro kandi zinkunda nta muntu rwose wakurira Yesu ngo akurwe n'isoni oya hanyuma urahita utuma mpera kuri iyi comment hari uwavuze uti ibi bintu rwose njyewe ndabihakanye ntago ari byo nta muntu w'umutinganyi ushobora gutera inda ahubwo ari gushaka amafaranga ya diaspora kubera iki n'ese ibyo bihuriye he ifite abana batatu kandi mbere yo kuba umutinganyi ari umugabo kandi Imana ntabwo yinjije ngo yibeshye ifite umugabo mugire umugore kandi ari umugabo donc icyo ntekereza ni uko wenda ashaka gusobanura ko iyo wagiye mu butinganyi udashobora gutera inda ariko sinekereza ko ariko kuri njye niko mbyiyumvisha n'amagambo y'abantu nyine bavuga byinshi ati niko bimeze ntabwo azabyara ntabwo abishobora gutera inda ariko inyamagambo bavuga ntabwo ari Imana yakuvuzeho ntabwo ariko bimeze
rero birashoboka kuko Imana igihindura byose kandi igakura n'ibya igakura n'ibyumva utabidashoboka yego usubirana na madame wawe wumvaga ko kuzongera gutera inda bigashoboka ye cyane kuko byashobose ko dusubira tukabana ntabwo byari byoroshye n'imbaraga z'Imana rero n'ibindi byose birashoboka rero ntabwo navuga ngo ninjye bishatwe tubana cyangwa se ko tu ngo asubiramo imbabazi ndanamukunda ndanamushuhuje madame wanjye Imana imwe umugisha umugore w'intwari nkunda kuko ibyo yakoze nta muntu ndi umugore wabishobora kumbabarira cyase guca bugufi tukabana akanyakira tukaba tubanye neza n'imbaraga z'Imana rero birashoboka yego akidashoboka kubera iki benshi batekereza cyangwa se batekereje ko ari ugushaka amafaranga ya diaspora ibyo nk'iki n'iyo nibyabo nyine amafaranga sinzi ko babitekereje ariko ntabwo ariko bimeze yego yeah. Hanyuma kuro urakoze cyane turakwihanganishije ngiye burya hari igipapuro nabonye nange burya ndi umuntu ugira amakenga nkapfa kuba nahita nemera ikintu ariko iyo umunanyetse kimenyetso ndakemera nka nabwo babyima ariko nese mugakusandire nabangiye kubeshya nkabeshya Imana nkabeshya nabantu ngiye wende umukristo wemewe dore iki cyemeje cy'umukristo kirebe neza n'umukristo usengera afite adresse ntago ndumwese kuri cyangwa mbeshye ngo nitiriwe ntariwe n'umukristo ukijijwe iyi ngi ni ishusho kwa muganga batanga wajya kubeshya kwa ababivuze nyine birabareba n'akazi kabyo najya kubeshya abantu nkaba ngo kayisi fishi ni fishi ndabona ari ni fishi ya kibagabaga baraza kwihangana hari umuyaga mwinshi ndabona ariko hari ari umugwaneza Claudine wavutse muri uyu mwaka ni mudamu wanje yego ni kicukiro yego ni kibagabaga nimba ntibeshye ndabona kabisa hariho nese umbwira ute ngo ndateka imitwe ngo mudamu nyagwa kuyemo inda kandi bigaragara mbona ko ari yego ndabona bigaragara ko ari umuntu wakuyemo inda none se sandiye iyi fishi ni iyiki fishi rekansomeho ndabona ngo ikemezo cy'umukristo urumva ndi guteka imitwe rero ntago nakwitiriwe ntariwe Yesu yangiriye neza yego bishyiramo bitaguruka ikindi cyakabiri abantu bavuga ibyabo ntago naje kwemeza abantu cyangwa duhangane ibyo bavuga imikorere yabo cyangwa ngo byagenze gutya ngo nkorera ni umwami si ukwigaragaza cyangwa iki shimira Imana yo mwijuru yampaye agakiza kayo kubuntu idashingiye ku isura idashingiye ku byo nakoze idashingiye ku buranga ishingiye ko ndi ikiremwa cy'Imana byonyine gusa ko ndi umwana wayo yego nibyo kintu nshimira Imana amen naho ibyo abantu bavuga ngo bavuze ibi ngo bambona hango ndi muri ibi ntabwo mfite umwanya wabyo mfite byinshi byo gukora ndihafite ibyo nahamagariye gukora kubwiza abantu ngo bihane kubwiza abantu ngo bakizwe bave mu byaha cyangwa se bamenye Kristo byiza ndi kubona muri Kristo bazabibone ngeze muri Kristo nabonye byinshi cyane bitangaje ndi umugabo ndashimira Imana mbese ni byinshi nezerewe hanyuma rero ndi wanditse ngo nubundi ntiwari kuba uri umutinganyi ngo utere inda ubyare bisa naho avuga ko ari nk'umwaku mbese kuba yarakuyemo inda ari nk'umwaku watewe nuko wari umutinganyi ahahise hawe ngiye niko mbivuga iyo ugeze imbere y'Imana bise birashoboka kandi ari nabakuramo inda wa mugani nibyo batara ahubwo nabashinyaguza Imana ibabarire cyane kuko nge ntago ufite unava ngo umuntu ntira umwaka cyangwa ufite umwanzi nta mwanzi ngewe ngira cyeka Satani yonyine gusa Satani ni mwanzi wanje wenyine gusa mfite muri iyi si nta muntu ngira w'umwanzi wanje nta mwaku ngewe nizera ko mfite wowe niza Yesu Kristo mwaku wasenze bivaho iyo usenze imikoshi ivaho iyo usenze byose birahagarara impanuka zirahagarara ntabwo ngiye nta muntu mfite nawe ikibazo ngo wenda ngo anteye umwaku cyangwa niteye umwaku ngewe ku giti cyanjye cyangwa ngo ni byinshi cyane ntabwo rero ngewe ntabwo nta mwaku baho cyangwa numve ngo umuntu ngo mfite umwanzi umwanzi ngiye arimo gusa kandi tumuhuriyeho ni Satani kandi n'umwanzi wa benshi reka ndaye kuvuga bose kuko ari n'abamwizereramo Satani sinzi bwo bamwizeye cyo bazamarira ariko nibyo niwe sagira umwami wiwe Satani abari gukorera nusa kure yakisandiri nibyo nkubwira nyine ni benshi n'umwanzi wa benshi ariko rero mvuze bose nababandi bajya mu mico mibi nabambashyizemo ko na Satani ari umwanzi wabo kandi bamuramye okay ntacyo twikomeze yego twikomereze hanyuma Claude hari comment nabonye igushinja ko kugeza kuri uyu munsi nubundi uri passepartout reka nkoresha iryo jambo uri umutinganyi ariko ukaba n'umugabo mu rugo aho nabonye comment zimwe zigushinja ko ujya gukora ubutinganyi mu gisimenti ngiye na ndemse mbikora ntabwo nabihisha nabikora nkuko namunajangaha mfitemo inyungu
akunje kuvuga ijambo ry'Imana sibyo amafaranga wa Mesandre oya pe nta nayo wanyatse by the way yes niba birashobora tukiraye impa wenda bishatse cyangwa se nanishye simbizi nge ntabwo ngiye kuri uburana kwishira namfite n'inyungu kandi nayibona abona bokuragara hari naho hagiye sinakwihisha icya kabiri sinatekwe n'umudamu wanje icya gatatu mba bisobanura nako nakusanura abantu icya gatatu ufite channel yanjye yitwa Kiza Claude TV najyaho nkavuga uburaya bwanjye cyangwa mbara n'amashuri n'abakanzu hano bakazi bakareba nkunguka yes ntabwo najya kwihisha ngo nishire cyangwa nkubere ikizi ntabwo nge ntabwo navuga ngo ndihisha abantu cyangwa ngo ngire gute nge ntenye Imana yonyine kuko nibijya nibikurirwa hishe byanga byakure bizagaragara Haburo njye nakwisha abantu ngo bavuze nibyabo nyine bivuga ibyabo. Urakoze cyane. Hanyuma Claude, iki kibazo ngiye kukikubaza nkanjye ndetse hari ibimenyetso bimwe na bimwe mfite ntago ndi buryo mu details cyangwa se ngo ngendere ku muntu runaka ko ibyo mwakoze kuba mwakizwa hari inyungu mwabishakagamo. Aha hise hanyu. Yego. Hanyuma izo nyungu zikaza kurangira zitabonetse harababatijwe I think so and asibose nje nirinda kuvuga ngo bose. Harababatijwe by force hari nababatijwe ibyo byo byose kubera gushaka Imana. Yego. Ariko nzi neza ko niba mwari batandatu barindwi hasigaye nk'umuntu umwe cyangwa se babiri. Yego. Abandi bose byanze n'ubundi still babantu bakiri babandi kugeza n'uyu munsi. Amakuru nge mfite kandi navuga ngo nje na Bible ikigano cy'ubushize ngo nge niyo urwego rwa mamagara nabihamya bavuga ngo amakuru naya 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 nge nago ngo ndakuvuga ikintu nazasubiramo ni ukuvuga nka Claude urabyemera ko biriya bintu byari birimo kata ntago mbyemera impamvu ni ingiye kuko iyo barimo kata amafaranga tuyakurikiye moto twara yabonye sibyo icya kabiri iyo amafaranga yari mu twabura nge nkanyu cyanjye ndivuga ku giti cyanjye mba nabivuyemo kubera ko niba nkuriye amafaranga nkagenda nkayabura mbana navuyemo ariko ngiye inyungu nabonyemo giyewe ni iyihe narungutse cyane inyungu narayibonye ndi mu muryango wanjye ndi umugabo ndi umudamu n'abana banjye ndi kubahahira ndi kubatunga barimo bariga bankita papa mfite umudamu wanjye ndi gukorera Imana ntungutse n'inshuti None amakuru mfite ka ruko mwatatanye kuko mwabonye yuko inyungu mwari mukurikiye cyangwa se bamwe bari bakurikiye uretse gato Claude iyo nyungu itabonetse bamwe akavuga ati aho kugira ngo tugume ahantu turi yego reka tugende buri muntu wese ajye mu muryango we asubira iwabo aho kugira ngo dukomeze tuba hano iyo nyungu itari no kuboneka none se sandire aho bari ubu ngundo hari ariko hari inyungu none sandire nako mwari kuguma aho ngaho mwari kuguma kwa shangazi ubundi mfite umugore n'abana Oya ntago byari bikwiye. Niso cyangwa bashaka ngumeyo. Oya. Hakubundi bantu baje bamenye ubwe baje bari bakuri. Ubundi umuntu uzi Yesu cyangwa se ufite amaso y'umwuka ntago uri kuravuga byinshi warireba arasenga. Yes. Siko bimeze tandiri arasenga pe kuko Imana iravugira garagara. Nge ndayibonye. Urumva ntago yo navuga ngo barafite inyungu. Inyungu ntago yabura nyine. Mese kwa Yesu ntago ari inyungu. Kwa Yesu hari inyungu. Kandi yarayibonye afite inyungu. Niba nje kukigahanga nkakuri ikiganiro. Abantu bagakizwa bagahinduka ni inyungu z'abantu bakuri bankurikiye nanjye nabonye abaterankunga bafasha mu buzima ntabwo nagiye ibyago ngo ndeye gutabarwa ni inyungu nabonyemo ntabwo na ejo hazaza abana banjye nubwo ntanapfu tuvugana abana njye bakwiga yes kubera ko mfite aho mbarizwa mfite ibyo naretse cyonyine no kuba navuze ngo mvuye muri ibi ngiye muri ibi hari abadamu bagiye babona imbaraga z'Imana kuko niba umudamu wanjye arambabariye urumva akambabariye ndumutinganye wowe ku mugabo wawe kuba utamubariye yakoresheje message ngo yagiye guca inyuma message yonyine gusa mugatandukana ntabwo wowe ufite imyuka kumurikira ukabuka ukabona inyungu ukaniga ahubwo byakabaye mwe bw'abantu badukurikira benshi bakabaye biga sibyo biko bimeze inyungu ndumfite telefone nziza byose ni inyungu zo gukurikira Yesu ihenze nziza ntayo naguze abantu bayinguriye muri groupe ndabashimiye barayingurira barateranye bayingurira ku telefone bari bayibyindi barayingurira zose ni inyungu inyungu zirahari nashaka sikere kujya ari kugira inyungu nawe ntabwo ari kubikomberamo kuko yakoze umurimo kandi ndamushimira ntabwo ngiye numva munenga ngo yakoze ibi n'ibi ngo yakoze oya ndamushimira kuko yambereye inzira ibindi azayoza imbere y'Imana bye n'ibyo imureba biramureba ngiye ko byakoze giye kugira kimushimira kubera ko yanyetse inzira niba yakoze ku nyungu z'amafaranga simbizi Nyaza gakiza z'Imana simbizi ariko ngira mushimira kuko ko hari inzira nyetse yo gukizwa sanga umuryango wanyu ndahari umuntu umugabo ni gute na niki na nashinje Imana inyungu zirahari ahubwo ndibaza ngo wavuye kwa Yesu akagenda wafite inyungu usi njya muri Amerika muzavuga ngo ukinya ko kingo kubera uburaya kandi mfite amasezerano menshi cyane Imana izasohoreza c'est ça
abana baziga baminuze nsaze neza afite abana banje cyagenewe kwa ndi hehe mu kuzima yes rero ntabwo navuga ngo amafaranga barayabuze nge amafaranga narayabonye ndi muri Kigali ayo cyifuza kuhagera abana banje bariga kabararya nta kazi gafatika mfite gahambaye urumva no kubiza zose ni inyungu zo kurikira zikurikira imana zirimo ahubwo izaba imana avuga ngo hahirwa umuntu uvamo nta mpamvu siko bimeze kandi muri Yesaya akavuga ngo ngabiringi uwiteka imana bameze nk'umusozi w'i Siyoni utabasha kunyeganyizwa Yesaya 25 siko bavuga se isi niba wiringi imana umuntu zabiza wakurwa n'isoni oya ahandi muri hehera 70 muri hehera ndamwe kuko umwami imana zantabara gituma ntamwara mureka muri Zaburi ni Yesaya sinzi Yesaya 50 sinzi neza umurongo Yesaya 57 havuga ngo kumwe imana zantabara gituma ntamwara nambara neza isi costume nambaye sinambaye neza uzansuye ni wanje ufite abaturanye n'umunsi baravuga babansuye bavuga ngo bamuye mu bambonye mu buraya babansuye ese sandiri kubizi wowe abantu ko muri iki gihe kubizi iko na makuru ryaje naje mu gisimo ndinda nteze ntibafotore siko bimeze n'amacupa nitetse ntibashyire hanze n'umudamu bamubwiye amagambo menshi yabikwibwirira ariko turubatse tubanye neza nuko ndamukunda akaba n'uwo nzapfa nk'ibivuga umudamu wanjye ni intwari urumva bamutefuraga umugabo wawe ntazashobora kwikura umugore mwiza niba utashakura umugabo kiriya kintu kuki mwasubiranye bashaka urusenya kuki ahubwo ndagira nkubwire ngo uyu senze neza Imana iragutambutsa Imana irakuvugira ikubera umwishingizi aho utagira hakugeza haleluya wowe unkurikiye usenga by'ukuri humura ayo bakuvuga yose ibyo bamucamo byose Imana izakurwarira sandiri nuko isi nkubeshya nyongera n'ukuri nubwo wazi kwansura nago bimenyetse cyane byishimira ko Yesu yangiriye neza ha mu baturanyi habaho n'ese simba mu simfita homba mfita baturanyi wabona abakwereka mfita aho ntuye mfita aho aho nsengera nakwetse ikimeze cyo kundi mu Kristo bakimpaye nuko sino mu Kristo yitubyiwe si byose tubyihurere cyane mu mutima w'umuntu imbere ni Imana irahihishe urumva irega niyo twa niyo wakwituriza igi cyose iyo ukoze ibyiza biragaragara wakuri bikagaragara nimutinye rwose yase ngo wumve ngo ejo cyangwa ejo bundi imizi igiye kizivugira niba ndi mu buranye ndi mu kubukora nzagaragara none bizagaragara nzaza mbyivugiye yase bina cyangwa se binangaragareho so ntabwo rero nje kuba ngo ndi guhanga n'abantu cyangwa ngo ibiningo bamvuze cyangwa nje kuvuga imbaraga z'Imana Imana yangiriye neza sandirine Imana inkura mu buraya Imana irandwanirira Imana irantsindishiriza urumva mudamu bavuga ntabwo tuzamara no kwezi kumwe Tuzamara icyumweru tuzamara amezi atatu hanyuma imyaka ingahe niba wadukurikiye dutangira imyaka ingahe sandi nyuma ya covid imyaka ingahe ubwo n'umwaka n'igice n'ibeshye ibiri tugiye kuzura ibiri irengaho ibiri tugiye kuzura n'ese kwezi ko byabaye tukaba turi kumwe abiri bikaba byinshi bigacishikana ntabwo turi kumwe n'imbaraga zanjye se nuko se ntasinze cyane n'imbaraga z'Imana Imana ruribaho yego none se klo nkibaza ibyo ari byo byose abantu bagendana ari batanu babiri bakabatenguha ntago ari igitangaza cyangwa se abantu baranavukana ntibahuza imico n'umugore wawe se normal ya ugasanga muravukana muri bantu 10 ariko batatu kabisa ugasanga biranze ntago nge najya mvuge ngo abantu bose ni bamwe ariko uno munsi ubona benshi barabatakarije icyizere ko ntabwo reka naguciye mu ijambo bihangatse kiraho ngo ku cyizere ntabwo ngiye nshaka ngo bangire icyizere Imana yonyine niyo nizangire icyizere okay kuko Imana ikoresha umuntu akagugira icyizere kandi rwose icyizere se ko Imana gitanga no muri leta baguye icyizere baguha akazi muri leta ugasanga umuntu ngo yazize miliyoni imwe ahimba miliyoni 5 bamugira icyizere n'urutse nukubera iki ntabwo ngiye mvuga ngo wangiye kizenge wagitakaye ngo baranyanzenge ibintu oya impamvu mbivuze nuko hari bagenzi bawe cyangwa se bagenzi babo abo nabo ngabo nyine bavuga ati rwose n'ubugubu birakorwa kandi turacyabirimo twese none ikomeza kuza bishushanya ku none se babeshya none se sandiri nishanya hanga hangiyewe mfite miye nyungu hano aha turi kumwe hano bivuga inyungu ndi bubone mu hano niye nyungu kuba ndahanga nishushanya nyungu nakura mangana iyi basubiza abantu bwira abantu nje ntago nayimenya kuko nta n'ubona kujudginga ushobora gusanga wenda
umuntu ashobora kuvuga ikintu ugasanga wenda wowe hari uburyo bwawe gisobanuye kandi koko kikaba ari nukuri nkabivuga inyungu nabona muhanga yego ugasanga wenda mugenzi arabasebeje umwati ushaka guseba n'urugero nanze cyangwa se ugasanga uri no mukuri ubundi nda kujudging umuntu icyambere ni kigiki ukuri ku muntu kwande nukwanyira kunabwo sima judging nabo ngo bavango twaraguye cyase ibintu bisima judging kubera ko hari impamvu yabyo siko bimeze ikindi kandi nuko ari umwe akuzi ikiganiro hangaha mirwa navuze nizina ntakudiherukana ntazahomba sinza aho aba sinzi ntaho twahuriye oya wivuga ngo simuvuga uko barakibonye niyige sindeka kumuvuga kuko impamvu muvuze beretse gato kuro none n'umuntu mwabanaga umunsi ku wundi sorry no kuba muvuze ariko wiyemeza ko n'uyu munsi bwabatinganye mu kibukoro ubona bitewe none se twagiye gusaba turi kwinge nawe yarambuye turi kumwe igo shizeho akabazo igo nakabazo dushyizeho nyine ubu turibashije udusubize icya kabiri iyo ngiye kwikwa turajyana icya gatatu ni bashikije biranashibira nababaje cyane kubona umuntu ariko ntago twamujajinga kubera ko hari imbaraga turwana nazo kandi ntago zigaragara nizo mu kirere ariko ufite amaso y'umwuka arirebera ukuri ntago naje kwisobanura ntago nisobanura njyewe ntabwo wananzanye hano naje kuvuga imbaraga z'Imana okay ndavuga ngo wenda ngo ibintu ibi n'ibi cyangwa se ngo waje kuba mugenzi we wenda ngo batangije intambara cyangwa ukaba bayibashyaho titire hasi oya ahubwo Yesu ndi kumubwira ngo niba nanyumva cyangwa kuri ikiganiro simbizi Yesu aracyamukunda siko bimeze kandi se wenyine hari ibintu twabiriye ibiraro bakijijwe batagaragara ngo buse jide ntabwo ari umutinganye jide ari umutinganye se ntabwo wakijijwe se uzabwiye mukuzanire hano kandi yanaza nabandi ntabwo amazina yabo bakijijwe bataza kwitwa nari narabetse kuzana kuri YouTube ko ngifite YouTube yanjye nakayivugiyeho n'ibyishimo bigira narabyure kuza nuko wambwenze ku kiganiro ngiye nkaza ntabwo kuvuga ngo ibi ni byinshi cyane umuntu yavuga ngiye ndemuse mvuga ngo nabisubiyemo nabikora sandiri njyewe nta muntu ndi wankubita ngiye nabikora nkabigaragazaho narindiwe cyangwa se nkabwira ngo uyu nguyu nkabisobanura bise nkanagiramo n'inyungu shitani abitwahemba imana kugira kwihemba sarimo inyungu se kwa shitani ariko utagira umumaro bitaramba ariko kwa Yesu naho ibyiza byo kwa Yesu nuko hari inyungu zirambye kandi nyuma y'ubuzima hari ubundi buzima rero ndumva rwose ntabwo najaje ngo umuntu wenda ngo yaguye ashobora kumubwira ngo yaguye ejo kazaba yabyutse ejo ugasanga ngo ejo ugasanga ntanze no mu ijuru kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo mwirinde n'uwibwira ngo yibwire ko ngo ahagaze atagwa ndaje satani ngi myambi cyangwa wowe cyangwa uwundi duhabwa imbaraga na Kristo ugira gute uduha imbaraga ni Kristo wenyine no gusenga na pastori bibamo ngo baguye ngise ndi giki cyangwa yige we ni giki cyangwa undi we ni giki none se kuro nkibaza nimba baba nuko ko ntanyugo zarimo ku uyu munsi none hari abaguye bamwe muri timu yawe uwo ngo ubwo bamba baraguye rero ntago nkuko n'umundi nkuko n'undi wese muntu yagwa sandiri bisi tutanga urugero kuri bisi bisi yarimo abagenzi murasagira agira mu afate afatanagiye yajya icyapa yajya Nyamirambo agahagarara yajya mu mujya agahagarara yajya ntabwo bose tagira mu rugendo rumwe kandi ntabwo navuga ngo ejo shobora kumva yakije adutanze kujya mu ijuru ntabwo namucira umubanza siko bimeze ntabwo nzi ngo ntabwo nzi ibyo rwose ntabwo nzi ngo ngaba hehe ngari mu biki yakora ibiki kuko imbuto twera abantu aho dutuye aho dukora ibyo tubamo bitukagaza abo turibo kandi abantu bazi ubwenge iyo kukira abantu bazi ubwenge uganira n'umuntu iyo muri barakubonerega niho zakubera aho utabeshye kubera iki none ikiganiro cyakubabaje ntabwo cyambabaje oya sinababaye nabajwe n'ikizi kuko niba wenda umuntu atekereza uti runaka ari kudusebya n'ubundi ko abantu benshi bakomeza bakubwira wabuze ikara abantu bakomeza bambwira ngo kubera iki oya ujye ntabwo byabura nyine hafite message yumuranyereje message sindikanze nkwe ko niba barayisoma simbi zina kibiri ntwaye yanyeze message arambwira ati se Claude byanyu kibyabaye abantu bakunda byacitse byayobye ba YouTube ibintu ibyo ngibyo mwa ese waraguye ntabwange ntabwo naguye ni kandi kugwa ntabwo na nose umuntu yaguye bigagazwa n'iki munya nkuna ku rusengero sima nk'iyi message urumva iyo ngiye yumuranyereje message ngo reka nge sinana mu nzu y'Imana niyoberanya wapi ni naho nkorera oya komeza hejuru hejuru
ngo none sinumva abanza kwa abanze yabanjira yabanjira andika muraho muri tera hejuru ntago ndi kuhabona neza ya he dore ngo uri he hano yanditse ati muraho turamugite ndamahoro avuga izina rya vuga naho atuye arakubaza turacyari mu gakiza yego uramugite yego nakavamo se nkajya hehe niho ndi hari hari ubuhungiro ngo byiza kumana niho turuhukira nari nabonye abantu mu kigano bavuga ngo wabivuyemo imana ishimwe ntago babuza wabuza abantu kuvuga yego arakubwira ati komera ariko hari naba nabaguye da hari abandi batari gese yego ubwo bitaga singombwa singombwa yego ni kuba ngo rero nabakana bya cyitse bavuga byacitse mu rugo yagize ngo undi ntago ushaka kwirebera ngo tushaka mu mwaka wangu kana kanyembwe ngo mvuge karaka ngo yaguye cyangwa ngo ntagakishijwe cyangwa ngo ibintu ibi wumve ko ari ngiye cyangwa bose wishimye gatebo nkakundi wowe ni wowe Sandrine ngiyewe ni ngiyewe Sandrine kubigeza hanga ariko bose babyishimira buri wese azanibarizwa ibyo exactly wese azabazwa ibyo imbere y'Imana ntago ngiyemvuye ngo yara ngo yanshebeje tunabyihure cyatwa ndi ibindi byatuzanye none ko arabavuga kutaba mu rugo nkamba hehe Tefuru mudamu wanyu mubaza homba mba hehe unansikije mba hehe uko nuko ikanze cyane mba hehe nago mbise nabo yavuga ngo nta kibana ngo numugore baratandukanye ate yasubiye hariya mbese numva nanjye ewe nyine namagambo bari umudamu wanjye niwe ari kumpamagara telefone mvare mambwa ngugeze hehe nabo yaho naje urumwe ari kumpamagara urumva mwitabe ntago ari ngombwa kubera iki oya si ngombwa katuranye ikiganiro wewe mutushaka wewe mu telefone mushaka uti mubaza yita mu telefone ntago ari mushu ndese ntago ari ngombwa ni privé rwo rwanje ashaka ko yagiye kugatumwe n'umunyu washize cyangwa isukari yashize mweza ma France cyo mu kiganiro n'uguse ni iyi tukubaza ibyo tuzanye rero ntabwo navuze abantu kuvuga bazavuga paka nkiriho cyangwa mfuye bazavuga umeze neza bavuge umeze nabi bavuge nta muntu wabuze abantu kuvuga uko byagenda kose tukiri mu isi ntituzabura ibigeragezo tuzabura nawe uravugwa ari wowe n'abandi n'abandi yes rero icyo navuga mwabwira abantu dukurikiye ni ukuri hari imbaraga z'Imana hari ibyo wacu mu byose tukiri aho ngaho hari ijambo twize ku cyumweru cyashize cy'abagabo batatu bashyize mu itanura harimo Mishake na Bedenego n'abandi bari batatu bashyize mu itanura ry'umuriro biboneka muri 24 neza ahanga nahasinye muri Bibiliya ngo ntabwo nayizanye ngo mbikwereke havuga ukuntu babajugunye mu muriro si byo umwami yajugunye mu muriro kuko gutaba igishushanyo babyanze gukira igishushanyo baje mu muriro bashyira mu itanura ariko Imana irabarengeye bakura mu bavamo bari bazima siko bimeze se rero hari Imana igikurinda mu itanura y'umuriro mbagushya mu magambo atari urugo rwawe ariko Imana ikagira gute ikakurengera kandi uzaze ku nsuri wanjye ese ubundi kuyajeje ku nsuri wawe ko nzi ko wenda niba ushaka amakuru yizewe cyangwa se ukomera amatsiko cyangwa ugatanga ukuri kwizewe mfite iwanjye rero nzaza nta kibazo niba umpaye ikaze mbese ndanga abashyitsi wanjye Sazi wanjye nako nta kamera cyangwa sinayifite nyakibira mwe hagunyitinya. Allo? Oui. Umeze ute? Meze neza ndashimira. Ndi live mu kiganiro. Ninde? Yego. Hanyuma yige hari amakuru wadutangarije utubwira ko hari benshi baguye byari filme ndi kumwe na Claude mu kiganiro live avuze ko biya bitara gatwiko cyangwa gakino ahubwo ari ugusebanya. Icyo kino kivuga iki? Icyo nakivuga wabonaga ari ugusebanya. Nokoshi. Ese yige. Akira. Yige we. Nawe. Duherukana ryari je nawe. Ngenewe duherukana ryari. Aka makuru simbanya shit. Uyo ya makuru wabwiwe se nandi. Ngenewe duherukana ryari. Ni tubona. Nagiye muvugisha. Oya, subiza ikibazo nkubajije. Ngenewe duherukana ryari. Hashize igihe. None saho uje turajya ngenza aho nza hubange uza homba. Niba se hashize igihe uzi ko mbiremera none se yige ahubwo igihe cyo nagutangariza ngize imanza nakubonye ngiye kuri telefone ntabwo ushaka kunyitaba wenda Yesu aragukunda Yesu nagukunda se ubu se ko wari umeze ukiri muri Yesu n'ubu ngubu nicyo cya kimwe ako mwagiye muvugisha nta kuri kuri abavugisha ubwo ari wowe none se umva se mubwiye nyibaze nyibe nanjye
iba mwataye umudamu n'abana mbaheshe mbakwandi Aya nako yabivuze ibyo ngibyo eh mbahehe abantu banditse babivuze ntago ari abana rwose pe eh ariko amabana mukora niyo mabi yahise tuba turi kwege nawe iyo ugiye mu kabari se none amanzi usubize waranyibona n'amaso urambona neza warambonye ego amana warambonye turi kumwege nawe ako se mwagiye mu Uyimukupa oya wimukupa reke kiganu sa cyanze yanga kuvuka telefone cyane ndakihorera hari amakuru nashaka kumwibariza ndakihorera rero giye kwise wihutira kumukupa ndakihorera rero kiganira none se ko bikubabaje ivyo kimbabaje yewe naje kuvuga ijambo ry'imwe cyatugana abantu bana oya ariko reka nkubwire kuro abantu kuvuga umva nyine nkubwire banza nyumve nyine n'uko kwangwe duyukana ryari ni kera ntago yahagaze amagambo kuti nyine namubonye wenda niyo cyo nari giye kumwibariza no kumukupa avuze ngo kiwe we aramamagaye nguye avuze ngo kiwe none se yi kubera iki utamubona hanyuma ukemeza yuko akiri umutinganyi kibazo niko bagenda bitwaje za bibiri mu mashakoshi bakagenda bakora amabara amabara yahe yakoze rero utaramubonye none se amakuru ntaje ntavugwa ni ukuvuga wowe nibyo wumva abantu bavuga gusa ariko nta gihamya ufite none se umuntu nimba akubwiye ngo kana akamubonye mu kabari mese na ego nabanze mubaze ikintu kimwe arakumva uriya mutipe bagendana arakijijwe ni ngo ninde uriya messenger messenger wowe uramuzi ngo nagamuzi ego mwamikazi wa rozari ndumiwe koko ngo vuga amazina ye nyayo ngenzi ko mwita messenger ko nabanze kuvuga ngo ni messenger ngo ntawazi aramuzi nikayo kujijisha mm. aramuzi nawe arabizi ko aramuzi ko umba yige wimukupa kuko ntabwo ndi kuvugana nawe ndi kuvugana na Sandrine ntabwo ntabwo nshaka kuvugana nawe okay sawa yego naje mu kiganiro kaje mu gutera amagambo ndakiyo kiganiro ariko mana reka twikomereze meza telefone ma telefone na kibazo ndashaka ko muvugana nta kundi nta kibazo oya none se kandi ari wari kumukopa abuze ashaka kuvugana nange neka twikomereze ikiganiro nta kibazo kuro none naje mu manza naje mu manza ubu ngubu nikicyanzanye yige ubwo reka mubwiye yige nta kibazo reka dukomeze ikiganiro eh yigo sibyo we eh ngayo nguko rero ubwo mwabantu mwe mwabakuru murajajinga haruza avuga kuri rode kari mukuri haruza avuga ko yigari mukuri ntabwo twaje mu manza abafite uko oya uzimpamvu kuro buretse gato nge simba nkeneye ko n'abantu baterana amagambo ariko mba ngira ngo ukishimye imana cyambere du clearing ibi ukishimye imana cyambere nuko bize ngo nge nawe dukana kera yego sabyivugiye wumva bivuze rwose none se watabonye ikintu ashimwe ngo yasambanye akashya akagusubira kwa rubanda ati yamwe ari mu muraya yase mu butinganye tabibonye urumva abagamije iki si kwa gusaba yanyina kubwiraga niba bize ntago umudamu ngo ntago bana umudamu wawe oya nagari wabivuze mama ntacyo si nabandi ubwiye nabandi bavuze ngo no mugabo ntakibana n'umugore we ajya yo yarangiza akajya yo ngo akamara icyumwe atarataha ariko siige bambe nje mvugisha ukuri ari na yige ntavuga si kumugabo nayo mbaga se byaciye abara kundi bya ntabwo kundi byacitse Harabaje konsi wange arambura. Nge nakwizaniye kandi ushaka ntacyo bintwaye. Nge nakwizaniye. Nanze kuza kuri YouTube ariko nashanye burundi hari impamvu naje. Sinzi impamvu Imana yenda yemeye ko naza hano. Yego. Iyo ubona iyo umuntu iyo si umuntu ujaje umuntu ngo yamubonye mu burasi mu butinganye. Nge we ngiye yo nabyivugira. Kuro wa mayi nimero y'umugore wawe. Ah wa mugani abantu bavuga nkunda kwerekana ibikorwa se ushaka kandi ni nabyo byiza nawe urazigira ariko oya ntazo nkigira nese njye mudamu wawe kubizi turavugana kuro cyane mbiye ko yamubuye muvugana shuwa cyane shako yambeshye ko ewe muvugana rwose umva shangewe n'ukuri ku Imana shakireka niyo nabyibagiwe mama ariko nzi ko ntagize mvugana n'umudamu wawe pe andika reka ngo munane oya wiyitangira ku mbuga nkoranyambaga yandikemo nibyo byiza kuko ntago byaba byiza kuvugana imbere y'umuntu hari n'uwo abara mubuze akaba yamubona n'uburyo amubwira byinshi ntago ariko imana se oya ariko kuro nta muntu utavugwa kuvugwa byo ni bya buri wese ndavugwa uravugwa uri yaravugwa
nta muntu kwisi ushobora kuba hatavugwa kandi burya uvuzwe neza neza gusa oya ntago byakunda kere kuri amafaranga amafaranga ni abantu twese dukunda rero ntago byashoboka niyo mpamvu rero Claude nimba wowe umutima nama wawe uguhamiriza yuko Claude uri umukristo wemewe n'Imana nico cyiza ni nacyo cyambere abantu yego ariko nanone nimbuzi neza ko umutima wawe uvuga ngo nyamara nubwo ndi kuri kamera ibi bintu ndi kubivuga ntago ari byo pe nabyo urumva biba ari ikibazo cyo kimutaza nakubiye ngo hanganje kuri kamera kuvugana amafaranga y'ubukuremo hari bume wowe umurikiye amafaranga ari bume nakubiye shaka n'icyo nshaka gutwika fite channel yange YouTube nakaje njye gukura uburaya kandi akubwe ibyo byose nawe muhamagare rwose nawe hari ibibazo bibiri nshaka kumwibariza bitakunda hari uwavuga ngo njye mbihagazeho n'amaguru yanjye naya Claude n'umutinganyi nico nyine ndi kuvuga azavuge ati dore ikimenyetso ngiki ariko nanone nimba azi neza ko Claude amusebya nari muhamagaye ahubwo nyitabye bibagundura bateri bituma ntoya abandi bantu bahize ariko se kuro reka nkubaze umva nyine nkubaze ibyo yavuze nibyo aba benshi bibazaga nka Claude rero nibuje hano ntabwo ari kugenda nakikubajije icyo kibazo kandi ndumva kuba mukubajije se ari nka nci yamabiri umeze nakigwavugisha umudamu wa kaya ukamugwamagara n'uko muvugana Claude rwose nabemeze ubundi abantu bamuvuga rwose araje abashyire ku kabusunzu bino ntibiba byoroshye ndakanyagwa kuba umustari ariko bigoye nagiye hose bibaye byo allo sheri wiriwe meze ute urahose umva mvuye aho ngaho sangaye nkubwiye ko ngiye hehe warambwiye ngo ugiye ku gasara mu kiganiro warambwiye ngo ugiye mu gasara ku kiganiro njye nawe turabana cyangwa ngo tubana njyewe nawe turabana barangwa ngo turi kubana ngo njye nawe ngo ndataye urugo ngo nasiye mu buraya ndashaka kubabwiye de turi mu kiganiro yose bari kubyumva mana we ubwo se ninde wagiye kubivuga koko ni nabantu nyine kuvana ngiye wa mama Jamira ngiye nakwiviri utaregene inatandukana nawe ndabizi se ibintu bavuga baba babihagazeho cyangwa nibihuha naba bashaka nabashaka gushyushya inkuru oya ngo njye njya mu nyanjye ndanga sigura urugo nkajya gukora uburaya ubutinganye nkagaruka mu rugo ngo si nkamara nk'ikimwe ntaraza mu rugo oya ibyo bintu ntabwo byigeze bibaho pe nabangiye kukubeshyera wende bibazo neje ni ntabwo bibura mu rugo ariko yari ibibazo bisanzwe nabyo sawa nacyo namagambo ndaje oya jyubihorera bavuga n'ese wabuze umuntu kuvuga yego sawa sheri mse umugore wanjye sidukundana simubwiye naho ngiye ko ngiye ku gasaro ushaka dukora ikise buryo mu byukuri oya ngerega kuro ngewe uri kuvuga nko mu ruhande rwanjye wagira ngo ngewe ariko kuro uzi ikintu ngiye njambwira abantu ibigano byanjye bakunze zanjye barabizi si ngewe ndacuna umuntu rubanza ntabwo ari byiza ni ukuvuga ngo nimba ngewe nkubonye nka kuro dukambwira ngo kuri kwanjye ni uko ngewe numva kuri kwawe ahubwo imana mu ijoro akaba ari isigara yirobanurira kuri kwawe none se ubundi ntabwo njye najya aho ngo nkwemeze ngo kuro dure umutinganyi kandi none se ubundi ubivuga abashingira kuki nyine sibyo ubivuga abashingiye kuki nyine nicyo nacyo cyakubwiye nadukurikiye ni ukuri bene data abantu mumbabare nagizeho uburakari gakeya nababaye ariko impamvu nababaye ni iyihe kandi kubabara ufite rezo birababaje kuba umuntu yafata umuntu akamwandagaza ashaka gusenyera urugo bakabwira umudamu wanjye si hano honyine n'abana bavuga ku kiganiro akabwira n'umudamu wanjye kuri telefoni njye mbyumva mari bakamutelefona yes umugore w'umugabo wawe yasubiye muri ibi byinshi cyane rwose ariko akatiwe turi kumwe ndi mu rugo bakamubwira amagambo haramubwira umugore ufite igihe ufite umugore mwiza ikindi cya mbere imana ishimwe n'abamwifuza ntabwo babura bakamubwira ati Claudina kuki ubana cya kigabo uri umugore mwiza kuki waje tukakwiba byinshi cyane ndashimira imana ko imana igiye bakurwa ugakomera ntacyo yitayeho kandi ibi byose turi kunyuramo ni ubuhamya wowe udukurikiye ntabwo uri muri injo y'inguseke wumve ngo ni ibiki n'ibiki oya bakakwiye mu isomo
wakwemo isomo urugo rutagira ibigezo wakwemo isomo rero ariko yaba urugo rwubatswe n'umuntu cyangwa ari ikintu akurikiye twatandukanye ariko kubera imbaraga z'Imana ngiraje kwabwira nyine kandi nakomeye mama Jamila rwose yes n'umugore uteye ubwoba rwose ejo nubwo kunza mubashe kwagutwagana byinshi cyane ejo abafite gahunda yagiye gusenga tukavugana nifite imyanya gushakisha ni byinshi rero nayo mbabwire ngo ureba ukuri murakuri kiganiro ukatwareka komeye twashishimura ugashinja umuntu utahagazeho ugasanga ugiye gukira umuntu rubanza ntabwo uri Imana ugasanga ugiye gushimuka gatebo kamwe ntabwo uri we ugasanga unangenda na kanaka unange nabaye we ugasanga ntusigane ntuduka na ryari akamwe musenge naje kumusura n'usungiye kumusura kansanganye amara nyinda umutinganye niba byivugiye ngo niwe ngo ndumutinganye akabyivugira ubwo niwe ira ukwindu kwa nyirako ako simushinja ko sindamufata giye ko oya wese akabyivugira ndamubona rero giye ubyivugira kugite ikindi akindi ngo shangazi cyakubyivugira muvugaho akimana imbabarire nanenze kuvuga ku muntu ntacyo giye mushinja ubwo imana impu mugisha sandiri giye byankoreye giye fite inyungu inyungu zihe fite umuryango wanjye umugure n'abana nawe ndatangira ubivuga urumva wacu ndu mwana umwe ntago njya mukuru wanje sinjya mushiki wanje sinjya mumuna wanje urumva rero umugore wanje mbera byose n'abana banje fite abana batatu barimo bari bameze neza so rero yangiriye neza shangazi niba yakwikiye muri nyiga ashaka muri nyungu simbizi niba ntago binandeba icyo yakoze yarakoze nzapfa mbivuga sinzamusebya niba ari nyungu ashaka mu simbizi azabivugane n'Imana n'Imanaye ariko ngira mushimira n'ukuri kwimara kwishya n'icya ndamushimira Yeah. Hadi kuna nimeza urabizi kuna mbaga makanzu baranzi nyamirambo baranzi aho nabagose baranzi kuna nandagaye mu muhanda ndi ndahita cyo 12 yese akanyereka inza niba nabeshye biramurage ngewe nabigire iminyungu yego mfite umuryango wanje mfite umugore wanje n'abana ejo abana banje baziteza imbere bazaba bafite papa wabo nanjye bangira umumaro so navuga byinshi birumvikana hanyuma kure dusa nabaga no kumusozo tuzi ko ngo bibamo mu byo twumva ingaruka nyinshi zitandukanye si zo ngaruka uyu munsi zarakize zararangiye nta kibazo nunda cyahura nazo ningi n'ubutu kuvuga nabyo ingaruka y'ibyo byose wenda vuga mu burwayi umutinganyi urwayi ni buriye cyose iri mu busambanye ntabwo buri urwayi kandi cyo nabivugaho uko nabwiye abantu bagenzi banyu dukurikiye cyangwa se abikora kuko ingaruka z'icyano urupfu yesi kinakora iyo muri bikomere ntabwo iyo muri bikomere yako ntabwo gukiza ntabwo bizabura kuba ntabwo bizabura kuba inkovu cyangwa se ibikomere byo bagiye unyuramo niba ugiye mu burayi ukoramo sida ntabwo izasibangana uzahora uyirwaye ariko izaguha imana izaguha pori yesi izaguha pori uyihangane ubashe kubivuga ubashe gukomeza abandi ubashe kuvuga ngo babone isomo ahubwo abantu badukurikiye ngiye bakaba babona isomo nibura mugabo yase mu rugo rwiwe ngiye nkataye umugore nkakoze divorce nta shingiye ngo ku mitungo cyashingiye iki nta sinzi ku rwanda asanga abana waho kwikurikiye ukakura isomo nibitembwa kiri cyangwa ibyo wibijajinga twibirebaho waho kwikurikiye isomo kugira umumaro wowe n'ejo hazaza n'umuryango wawe wowe nkurikiye ntabwo wakwiva ngo nakishijwe cyangwa nakishijwe ese ubundi ndibaza numva ngo sinafasha umuntu adakijijwe ese apfa ngo azabafasha apfa ngo ntabwo abafasha barabafasha none se kuki kindi ukore imana izaguha umugisha simva ngo uzafasha cyane abandi we n'abandi bose kuri umugisha kuko imirimo izibukwa n'uwo ngo waraguye ashobora kwaraguye birashoboka ni impfubyi nta se nta nyina agira nta kivurira nta ki birashoboka ngo simujajinga rwose birashoboka ariko nzi neza yuko byose birashoboka ku mbaraga z'Imana ntabwo mujajinga ngo araguye cyangwa baraguye birabareba simbizi ntawe nzi ngo araguye cyangwa ntiyaguye ariko birashoboka ubyivugira ugabaza impamvu afitemo inyungu ariko ngiyewe niba ngo ndakijijwe ijana ku ijana cyangwa ibiki oya ariko ngiye arubona amenye kandi ubwo amenye Yesu uriya muhungu uzaba ureba n'undi si nawe wenyine wamenye Imana wese ntabwo agomba ngo arambarare aragaruka rero munyihangane ngo ugenda cyangwa natandukiriye oya nta kibazo ikiganiro naje kujyamo sinzi nje niteguye mbanje kuvuga ijambo ry'Imana kubwiriza kuririmba umjyana handi hantu ariko ntacyo aho nitwaye neza murambabarira twese turi abantu kandi reaction ntago zabura ariko yatangaje kuri umuntu gushinga ngo ngiye ngo ngahe bavuga nyine n'ibyo bavuga niyo kuvuga se utabihagazeho yavuga ati basi twari turi twarajyanye nge nawe rwose twarajyanye nawe tubikurana aho birumvikana aho se mu ndi duherukana
sinzi nahaba sinzi byahugiyemo nushakira iby'abana banje undi ngo yagiye mu buryo kutwandagaza hariya cyase undi wese kudusebya afite mihe nyungu ngiye narago naho ntambuko sa telefone zifotora aho nyize hose ha musengero habahe wagira ngo turi abantu turi aba ministeri batukwiye bakugira kuri yacu ku munsi ko ku munsi ko bukiye ko bukeye baba fotora kubera iki simbizi nyine baba ntimya urukundo niba ari ibiki simbizi ngo niba yo nankuru no buraya bazayobora ni mu gihe kibaza mwe mwiturize mu senge cyase mu cike gihe kizivugira ariko imana igeraho ngo ikagaragaza ukuri kuri ko ngewe nzi yuko ukuri ntawo kujya kandi no byo ko mudamu yatuye kwitwana birahagije nge ntago naho mutirimba n'umudamu wanje puwe entry icyo mukimenye imana ifashe gusa tuzabona ubuziraherezo kuko ngewe ntago twabana cyambere n'ese nanje kubira twatwara muhi buryo nta nakimwe n'ese nakwizanzura gute ntageze nkamukanya mu magito yanganya kubukora nyine ani nyungu yabyo nta nirimo sinashaka menye ngo ntabonye Sandrine kuri ikibazo cyanyuma ibi byose babivugwa abaguca intege navuga abakugera imihoro wa mugana ati ntago bizaramba ntago bizashoboka ariko wa mugana imyaka ibiri nibishize itatu gushira kwa kindi itatu kidashoboka rimwe na rimwe nari igihe wumva ubayeshoke ku mutima kumva cyane birakubabaje cyane bimbaho cyane nkabwira imana ngo mana umeze bite se ni ibiki ariko nkagira amagambo y'ihumure yampumuriza ngira ababyeyi bajya bampumuriza arimo nakubwiye mama w'amahanga yitwa Nsira n'abandi ntarondora amazina mama Boneri ni benshi ntarondora amazina yabo bamfashe bakampumuriza mbese bameze nk'abaganga bakakansoringa yarigiye manwa nabyajaguye ko mu mutwe izi ngaruka zimwe byanga byakunda mu buraya cyase duhura n'ihungabana n'ingaruka z'uburaya imico y'indaya mu buzima tubamo ni byinshi bidukurikira umuntu ariko nshima ko Imana ijye guha inshuti rw'abantu bazima bagutera inkunga bagufasha haba mu byo ufatika bw'amafaranga cyangwa mu bitekerezo no gusenga harimo inyungu rero njya ngira shoke cyane urugero nk'ubu bana banjye abana batwara igikuzi ko ikizame uzajya secondaire kandi ni umuhanga azatsinda urumva ajya ku ishuri bamubwira byinshi umudamu anyamubwira byinshi no kuba tuvuga gutya si imbaraga zacu ni imbaraga z'Imana ntabwo nagaragaye ngiye kubeshyabeshya ubusa ngo mfite umuryango wanjye mfite famiye mfite inshuti mfite aho mvuka urumva wowe ufite kwishaka wowe ushobora kuri mu nyungu zawe kuri ufite yitwa iri kwinjiza yes wowe ni mu nyungu zawe ariko se ngewe nange inyungu zanjye nuko ndi kujya gute ndi kuvuga ijambo ry'Imana nzahembwa igihe kizaza nawe nkurikiye uri mu byaha cyangwa uri mu biki wagira gute wagarukira aho ngaho kaza mu nzira z'Imana siko bimeze batugindiye abantu inama nzima yes niba uri umugore w'umugabo wakaza message ngo ntibishe natinze gutaha kwivumbwa mu gashwaruka usenya urugo ukadivoruse ngiye babaye mutima imyaka n'imyaniko nkaba nasubiye iwanjye nkaba nyamudamu wanjye n'abana dushima Imana duseka mwitashira ishusho uri mu biki nushobora agakitse kwihura gashyire ku ruhande tujye mu byo no mu buzima busanzwe ntabwo wakuyemo isomo yego waje ikintu gito akantu gato cyane kaze gasenya umuntu ngo yaguye oya ibyo tubyihorere nose iyo mana nibirahita nariho noneho nibuza byagenda gute tujye mu isi imana ibahita byagenda gute wende imana iriho nibyo ndabizi kiyo ibahita ariho byagenda gute cyaba ikibazo waba wabonye mugenzi wawe neza amahoro umugore wawe n'umuturanyi n'abandi n'abandi muri rusange ntabwo waba ugize igihombo rero waba arungutse ku isi wabanye neza ariko imana iriho kandi izaduha ijuru izaduha ubugingo buhoraho rero Sandrine navuga byinshi imana yangiriye neza dusenge dusoze gusa icyo nakubwira ntago nasoza ntacyo nkubwiye ntago buryo ari ahabi ukajya heza nk'uko ubivuga ntago habura aba bandi mwana mibi bw'abazima batishimiye ko hari ibyo wahinduye batishimiye ko Claude uyu munsi niba uvuga uti ngende umukristu babandi wasize inyuma nta kuntu ko batazakurwanya niko bigomba kumera gusenga no kwisengera gusa Imana kandi ni ugusenga umugore wawe ukamuha hafi ukamuhumiriza ukamukomeza ibyo arabishoboye kandi Imana oya nta ibyo rwose arabishoboye kandi Imana yaragiye kera rero ndashima Imana n'ukuri kandi mbwira abantu badukurikiye n'ukuri bene data mujyango bifite umumaro reba ibifite inyungu niba umuntu ntabigisha gusenga ntabigisha gushaka amafaranga umuntu se kumara iki nawe ntabigisha gushaka amafaranga ntabigisha gushaka amafaranga ntayo n'ubwebwebwe ni ukunywa ni ukurongwa ni ugusambana ni ukujya gute ni ihe nyungu zirimo yabaga nyine cyo kikwereka nyine ko kutamenya Imana ari ikibazo yego tumenye gucagura
inshuti z'umumaro ugasanga giye hari inshuti yanjye ariko abantu bari oya sandiri aravanga n'agucemije aravanga abantu bakaba abantu ngo ntaga abantu bakiba bazima inshuti zaragiye ngo abantu barahindutse oya hari abantu bazima bazima nyine na za nshuti zumva kwa mugari ari zazindizwa ziraho nyine ya nshuti itakugira inama ya nshuti wajye mu kabari yabona saa sita zigeze kubwira tariko rero Claude urubatse taha urabana burije ngende umusore ari ya nshuti ahubwo se twagenda gutegera mu buryo nyine nyine nkubwira izo nshuti rero bene nkabo mujye mu batera umugongo abadukurikiye rero n'ukuri nasa nababwira ngo n'ukuri hari imbaraga z'Imana zikura umuntu muri puberi zikamuhindura zikamukrabya zikamusiga zikamwambika ndashima Imana rero ikindi ndasaba inkunga ko mfite channel yanjye twa Kiza Claude TV cana ya nyine Kiza Claude bagiye ho basura ibiganiro byanjye badusa subscribe na comment na share ubundi tukwera Imana twiyumvira ubuhamya ubundi amagambo yo ntazashira paka paka igihe murazapfa wa umupasiteri wa umuze uti wa ukiza wa bukenye barakuvuga cyane ibi ntago giye byanci intege ndakomeje urugendo rinzira n'ibyo niyi kadusenge mana nziza turagushimye ko abanye natwe mana nyiringabo n'ukuri nuhabwe icyubahiro wabatangiranye natwe usuzanye na usuzanyije natwe nushimwe nubwo habayemo wenda kugira umujinya se kwivumbura cyangwa se kurakara utubabare turi abantu turi mu isi yanduye nutugire neza data nyiringabo rero senge buri muntu wese mu kiganiro n'ukuri nyagura ku ngoma n'umwambika imbaraga abari mu byaha umuhindure umugire icyaremwe gishya yaba ari umudamu wataye urugo umusubize mu rugo rwibake haba ari umutinganyi w'inkurikiye nawe n'umuhindure umugire icyaremwe gishya yumve neza yawe umuhe imbaraga data nyiringa ngo turwanire nako twatangira urugendo ntabwo turagiye tsatatu atatu rasimyambi turi mu isi yanduye turi mu isi y'ibyaha ibyo bintu bagira birushaho kuba bibi ibintu birushaho biba bibi cyane hariho ibintu biteye ubwoba biri kuba ku mugaragaro ku manywa y'ihangu data nyiringa ngo tutwikize imbaraga zawe utukoze dugote senge sandina no jumuhe ikiganiro cyubaka abantu umuhe imbaraga ibyo gusenya byo gushwanura turabyukanye mu izina rya Yesu umugire ukomeye uhumuriza abantu ufasha kandi atanyira ingabo tubabisinze kuko ubishoboye ndagushimye ko banyirangira mu kiganiro uzacyumva uzamugire neza kizagire kure kizumwe na benshi datanyira ingabo uzagire neza abantu bazajya gukurikira wihebye umusange ushonje umugaburire ufite kwiheba mbese buri muntu wese uzamusenga mu buryo umushakamo urakoze kubyumvise mbese byo nizeye mu izina ryiza ry'umwami wacu amen shalom shalom merci Ikatuba ikaze muri gahunda za Swatase. Tunabagezeho ibyiza bya Swatase. Ese ubundi Swatase ni iki? Swatase ni company ikorera hano mu Rwanda iguha services zitandukanye zijyanye n'ibintu bya transport. Nivuga transport ndabavuga imodoka, gukodesha, rukwigura ndetse n'ibindi. Vize ngiye kubabwira muri kano kanya ya Swatase nijyanye no kukugurira imodoka maze tukayiha akazi bitewe n'ubushobozi ufite n'amafaranga ufite urayaduha nko muri Swatase. Tukagura imodoka ijyanye n'ubushobozi bwawe maze tukayiha akazi tukajya tuguha amafaranga imodoka yakodeshejwe cyangwa se yakoreye tukaguha amafaranga bitewe n'amasezerano twagiranye dukorera mu mujyi wa Kigali ariko by'umwihariko wahamagara iyo nimero aho hasi tukakurangira tukanaguha ibindi bisobanuro icyiza cya Swatase nuko dushobora kugukodesha imodoka yemwe ba diaspora abanyarwanda muri hanze ukenera kuza mu Rwanda muri gahunda zanyu zo gusura imiryango n'ibindi ushobora gukenera imodoka ugakora booking utari waza mu Rwanda hamagara iyo nimero iri no kuri WhatsApp tubashe kugufasha Swatase tuguha serivisi nziza kandi inoze ukabona imodoka wifuza ukeneye muri gahunda zawe zose igihe imodoka yawe igize ikibazo wayikodesheje muri Swatase cyangwa wayifashe muri Swatase tuguhindurira indi kandi tukanekora serivisi zose wifuza ikaze muri Swatase Gasaro TV Mwivuriro Everlife nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankuraho riraka n'abahanga pe nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro Everlife ndarigana baramfasha icyo kibazo kirakemuka nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu ni muzima nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye kuba mwagana ivuriro Everlife bakabafasha murakoze cyane